Na wa mutsima ntuba ufite umutima wo kumuha. Wawe umuheza urakaye. Ni ukuvuga ngo aza guhereza rya sonde mwaba wo kukubwira ngo ugende ntukagaruke, n'ubutaha nuza uzaze wipanze, nta bintu bya Uzaza wazanye budget yawe ku mufuka. Cyane, nta bintu byo kuza ngo ufite gahunda yo kurya. Njye niko ntekereza. Nawe Yego. ukabyumva. Jewe ukuntu numva impamvu zo kutishimira abashyitsi, ahubwo uwo nabura n'ibiryo, ariko ukereka umushyitsi ibyishimo. Ukuvuga ngo iyo weretse umushyitsi ibyishimo, aba yumva ko no mu gihe atariye ibintu bimeze neza. Ariko iyo umweretse ibyishimo bike, warangiza ukamugaburira, bizaba ntacyo bizaba bimaze. None se utagara mbese nyine nk'uwo nguwo utaba wagaragaje ibyishimo, umushyitsi akinjira, ese ari wowe wabigaragaje, ukagaragariza umushyitsi ibyishimo, undi nawe wenda tuvuge umugabo waza agenda iriya, bakamwakira, noneho yazana ya nshuti yiwe, iyo yinjira mu nzu umugore Ukabona inshuti agasanga imeze neza. yafunze isura. Umugabo yaza amubwira yabazanira abashyitsi icyo banywa, ngo harakonje. Bacumbire bose bajye, habe nubwo twoba duke. Nashaka nkamubwira ati: "Data, nutusanganye nudahaga upfe gusa gufata umutima, ariko sinabikwimye nuko ntabyo mfite, ariko ugapfa kumuha." Umuturanyi wanjye nimba hano ga no gusaba gukabaga ifu byaragoranye hano mu mujyi. Mushasha iyo ngiye ngafata ideni noja ugafata ideni ku ntuze kwiduka. Kwiduka nashaka. Ni ukuri ko Imana, yewe, nubwo byaba bimeze gute abe nubwo naba mfite ubuzima bugoranye. Kandi uburyo ni bwinshi wagaburiramo umushyitsi. Ushobora kutamucumbira ugateka icyayi. Ushobora kudateka icyayi ukagura sobuta. Ubwo bwose ni uburyo ugaburiramo umushyitsi akabona ko watanze ibyo wari ufite. Cyane, bidasabwa ngo inyama wa bandi ngo nimba ndafite inyama ngo simuteke. Genda nubwo ufite mbosho, uzane imbosho umushirire. Icyo ufite. Icyo ufite umutekere gusa. Warirengagiza uko iri haruguru iwacu, uzi ko iri iwacu kubera ukuntu umuntu yagiraga umutima mubi. Umugore yakaza, umushyitsi yakaza yinjira, ntimuzi ko iri iwacu umugore yakaza, umushyitsi yakaza aza cyane, bakunda gushika ku mugoroba, akaba mukecuru bahinze agashikaga umuco twashika tugaheza umushyitsi amazi akoga. Sawa, twaje twahageze hano imbere yanyu. Mbere ndabanza nshimira abantu, inshuti zanje, inshuti n'abavandimwe, ndabaramukije cyane abatuye ku migabane yose y'isi, ntarinze mvuga igihugu n'ikindi, amayeta n'ayandi, ndabaramukije. Abadukurikiranye mwese, abakoze subscribe, abakoze share, comment, like, abasharinze, muri ab'agaciro imbere yanje cyangwa se muri ab'agaciro kuri njyewe, mwarakoze. N'ubundi mukomerezeho, abatarakoraho nabo mukoreho kuko ni byiza. Urashobora kuntera inkunga mu kindi, ariko n'utanteye inkunga wenda akantera inkunga kuri subscribe cyangwa share cyangwa comment, aba yakoze. Rero mugende muhakore, utarahakora ahakore nyabuna. Ubutaha nawe niwe uzoba wicaye imbere, nawe wavuga ngo tugukorereho, tuzo twama tugenda dukandana. Sawa, twaje twahageze, ntitwari dutinze cyane kandi dusa naho twari dutinze, ariko twagarutse nazanye n'abadamu, abamama beza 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 beza, nibo turi kumwe ngaha nabo. Abamama mbese ni nk'aho babigizemo iminsi, uyu mwuga ni nk'aho bawumazemo iminsi. Rero ndabiyegereje ku mazina yanjye ni ibisanzwe. Hari umuntu nza numva wivuga neza, akamba yivuga, akavuga neza, akavuga umurara, nzama numva nsa n'uwawuzi ubwo ari kuvuga. Rero njyewe uri kuvuga, amazina banyita Nyabizunga Jeannette, ndi umumama, ndubatse, mfite umugabo umwe n'abana batatu. Ubwanje ndi umukobwa w'Abasita, nkaba umugore w'Abagorora. Nawe wafashwe n'uwo Abasita, Abasita. Umwuka ni nkaho gufasha. Abasita aho muri mwese, muze kunkurikira murebe umukobwa wanyu. Ahari. Abagorora nabo ba data bukwe, respect, turabubaha. Ibyo tuvuga muza mutubabarira nyine, aha ni mu rugo. Rero muze namwe kureba, murebe ibyo abana barimo, ni ibintu byiza byubaka. Rero hano turi kumwe n'abatumirwa, abamama beza. Ni ukuri nubwo twari tuvuze byinshi, ariko kandi ndabiyegereje hano mu cyicaro cyacu kuri ino channel yacu Mandela and Nyabizunga Family TV. Ni ukuri ni byiza, nabatekereje. kugira ngo muze tubane hano muri kino gikorwa, kugira ngo tubashe kungurana ibitekerezo ndetse tuzungurana n'abandi badukurikiye. Rero tutarenze dutinda, reka babashe kutwibwira, baratubwira amazina, yewe ndetse nimba mufite namwe umutandao namwe mukoreraho muhite muwuvuga kugira ngo abadukurikirana nabo baze kubareberaho. Sawa, murakoze. Murakoze cyane. Amazina yanjye banyita Nyahumure Immaculée, ndi umumama w'abana batatu. Nanjye nkaba nkorera kuri YouTube channel yanjye yitwa Frank and Immaculée Family. Nyabuna nkukagira Imana mwe mugende muduteze inkunga yanyu ya subscribe irakenewe kuri Immaculée, kuri Frank and Immaculée, share and comment, muzamugize neza. Murakoze cyane. Sawa, twakomeza. Sawa, murakoze cyane. Naje ku mazina nitwa Jolie Nyagiciro, nkaba nkorera kuri channel yitwa Ijwi ry'Urangurura TV. Mugende mukore subscribe na bene data nyine mugende mubakandireho, muzaba mugize neza. Murakoze. Sawa, tumaze kwibwirana. Abantu mudukurikiye, yemwe dufite topic iteye ubwoba. Abamama mwicare mutegere mwumve ibintu bigiye guca. Sawa, murakaza neza bene da. Murakoze cyane. Mwegere twashitse mwisanzure cyane kabisa. Ahangaha ni ukuvuga ikintu kitemerewe niko gutukana, ariko ibindi byose hano ni ivugabutumwa turarikora. Sawa, uyu munsi insanganyamatsiko yacu, kuko mubona turi abamama dufite imiryango yacu n'ingo zacu turimo, uyu munsi n'ubundi turagaruka ku bamama, tuvuge ku mbese turavuga umumama utaza wishima mu rugo. Hari ukuntu wishima iyo abashyitsi cyane cyane, kuri abazavuga ngo umushyitsi nubwo utamugaburira ariko ukamwereka ibyishimo, karibu yonyine izihita ikubwira ngo hano ndajya cyangwa hano zindi, hano aha hantu hafite umuco wo kwakira abashyitsi. Turavuga hejuru y'umugore utagira ibyishimo, utazi kwakira abashyitsi, mbese umushyitsi yinjira akanyinyirwa, yarangiza muri rya nyinyirwa agatanga n'isonde, akanyabanyisha gutya ku isahani, umugabo yaza kubita gutya isahani ku meza, umugabo akaba yopfuka amaso. Rero abo nibo tugiye kuvugaho, tuganire ku mumama. Mbese ese umumama utanga ubwanzu ni ukuba aricyo duheraho, cyangwa duhere ku mumama utagira ibyishimo? Reka duhere ku byishimo byo kwakira abashyitsi, no umenye ko umuntu atanga n'ibiryo nyine zahurutse ku meza umushyitsi yacu. Umumama utagira ibyishimo mu rugo, umushyitsi yinjira, yarangiza kwinjira gutya mu rugo, umumama agahindura isura, akarakara. Umugabo yaje ashoranye n'umushyitsi, ariko yinjira mu nzu azi ngo umugore arambashikana n'ibyishimo avugisha abashyitsi, abagurira ikinywaji bamwe, yashika agasanga umugore yafunze isura mu nzu. Biba byatewe n'iki? Ngewe ko mbitekereza ku ruhande rwanje, ndagira ngo kera bagize umutima mubi w'ibiryo, noneho ko akabona nta mibi, akavuga ati reka nimcumba namwe ntimujye ntimureka. Noneho icyambere cyabaye gaho habanje kurakara, niko kuvuga ati saba abashyitsi baje kurika. Icya kabiri, nta kuntu wishimiye umuntu uzi icyo ufite cyose, uzumva icyo ufite cyose, ariko kera utamwishimiye na wa mutima ntuba ufite umutima wo kumuha, wawe umuheza urakaye. Ni ukuvuga ngo aza guhereza rya sonde mwabo kukubwira ngo ugende ntukagaruke, n'ubutaha nuza uzaze wipanze, nta bintu uzaze wazanye budget yawe ku mufuka cyane, nta bintu zo kuza ufite gahunda yo kurya. Njye niko ntekereza. Nawe ukabyumva. Yego, ukuntu numva impamvu zo kutishimira abashyitsi, ahubwo ubona n'ibiryo ariko ukereka umushyitsi ibyishimo. Ukuvuga ngo iyo weretse umushyitsi ibyishimo, aba yumva ko no mu gihe atariye ibintu bimeze neza, ariko iyo umweretse ibyishimo bike warangiza ukamugaburira, uzabijya ntacyo bizaba bimaze. None se utagara mbese nyine nk'uwo nguwo utaba wagaragaje ibyishimo, umushyitsi akinjira, ese ari wowe wabigaragaje? Ukagaragariza umushyitsi ibyishimo, undi nawe wenda tuvuge umugabo wazaga ndiriya bakamwakira, noneho yazana ya nshuti yiwe, iyo yinjira mu nzu umugore agasanga yafunze isura, umugabo yaza amubwira yabazanira abashyitsi icyo banywa, ngo harakonje. Ngo ntabwo ikirere kimeze neza. Umushitsi wa nyine ni ugomba kuguhakanira, cyangwa ukamubwira ngo reka kujya umushitsi uri guhakana niwe uzujya uzoreba. Kandi iyo nahagana ngo soda ukamuhindura icyayi, icyayi ukaba kerura gitetse, ariko ndiyo vango soda ngo harakonje ngo wamucecetse. Hari abagore ga bamwe umugabo azabwira ngo zana icyo kunywa, ngo reka nze, kandi kuriya bazavuga ngo umushitsi bamumanikira inkoni ntibamanika ijisho. Umushitsi gutya aza yinjira yareba ukuntu umugabo yakubwira yabazanye ikinywaji ngo rindira nze, ukaba wirukanse mu masahani, ukaba uragiye mu gikoni ufungiwe icyumba. Ese uba wawe utanga iyihe sura mbese ku mugabo wawe na wa mushitsi, uko umushitsi yinjira asohoka? Kandi kera aba yinjiye akajana biga bintu wajanye, usiga wewe mbese k'umuntu uba ukora bene ibyo ngibyo aba yashingiye kuki? Niko batuye mu rugo rwiwe atagira ibyo byishimo. Ariko bene uwo muntu ashobora kuba ari ku mutima we cyane, kuko je sinumva ukuntu umushitsi kwinjira mu nzu habe nubwo buri muri situation itameze neza, keretse urwaye, kuko umubiri urwayeho niyenda ntakihangana nyine akabona ko n'umubiri, ariko sinovuga ngo niyenda sinari meze neza mu bundi buryo, muri umushitsi nama bimwereka nkareka, ahubwo uhindura ukareba ukuntu uganiriza umushitsi ukamwiyegereza. Umushitsi ni ikintu gikomeye cyane, uzi kuko bene nk'uwo muntu ngewe abasanzwe ari umutima agira umutima mubi, uzi kuko umugore w'umutima mwiza, umugore ukunda abashitsi, uzi ko umushitsi ashobora kwinjira we n'umugabo hafi mugiye kwicana, ariko kubera uri umunyabwenge ukama wishima cyane, ukazamubwira sheri baby, kandi wawereye ukazuvuga ati rinda nagenda ndakwereka, ariko nyine ukazazama umwereka mukaganira n'umugabo musitora umushitsi, habe nubwo yose nta faranga mufite, ntumuhe ibyo bijye kubera ko wabuze ubushobozi bwo guteka, akagenda gusa amweretse ibyishimo. Ni ukuri kw'Imana ntiyogenda kuvuga nabi, ahubwo ntiwokuza no mu ideni ariko ukagaburira umushitsi, wabona ari mu masaha meza nyine yo kugira ngo umushitsi agende yariye, ahubwo mudafite n'ibiryo unareba n'ukundi kuntu wobigenza, ubona kugirana n'umuturanyi kumubwira ati nkabifu, umuturanyi uti nkabifu ncumba, ariko kugira ngo bazavuga ngo umushitsi ni umuvutemba, ugomba kuba uwo muvutemba ntuwugushukana ukawuha inzira ikomeye. Abantu bazateka ubwanza murabamwumva. Hari akabazo nari mfitemo, ese umushitsi yinjiye agasanga ufite ni nka rya jambo ga nimba ari Eliya nimba ari Elisa wagiye gusaba umupfakazi amusaba agafu yarasigaranye, ufite abana babiri cyangwa abana batatu, usigaranye agafu wenda dufatire kuri kajya Elisa yasanze wa mupfakazi yari afite, umushitsi arinjiye avuye mu rugendo, iri iwacu niho bagendaga bakavuga ngo baguye umwuma, noneho umuntu waguye umwuma mugakenera ngo mwikanke mumuhereze amata mumuramire vuba vuba kugira ngo umutima nyine mbese usubire nko mu cyicaro cyane nk'aho baba wagize toroma ntango toroma, noneho agasanga ufite ako gafu, uri umugore w'umutima mubi, wa mugore gatwavuze ufite umutima mubi, agasanga ufite ako gafu akagutakira ngo yeme ndapfuye n'inzara, kandi gabana ntiyakiriho hahandi wo kwiyumanganya wo kuvuga ngo reka nceceke ndinde bangaburire. Aba mu mujyi se ibaga ntibazaba banabwira ngo ncumbire, akambashika akakubwira ngo yewe ndasonje, ako ari ndumushitsi ubonishije no mu nzu ugahita ubona kuri mushitsi ahwere n'inzara, ugaba usigaranye agafu, uri wa mugore w'umutima mubi, kandi noneho ni umushitsi uje ukugendere araza asohoka ataha, wabikoramo iki? Ese wafata yafu ukayicumbira umugabo abana bawe, cyangwa wobwira wa mushitsi uti nanjye mureke twicare uyu mushitsi twicare kugeza nawe abonera ko nta biryo ahita asohoka, wakora iki? Mwakora iki mwebwe mufite nk'abana kandi nabo bafite inzara mukeneye kubateka? Abana nibo ba mbere ubundi ibindi bikaza nyuma, ariko kandi umushitsi nawe ni ikintu cy'ingenzi. Je ikintu nakora nagenda ngakaba umuturanyi wanje ifu nkongera kuri ya yindi kugira ngo mbacumbire bose bajye, habe nubwo twoba duke, nashaka nkamubwira ati data nutusanganye nudahaga upfe gusa gufata umutima, ariko sinabikwimye nuko ntabyo mfite, ariko ugapfa kumuha. Umuturanyi wanjye nimba hano no gusaba gukaba ifu byaragoranye hano mu mushasha, iyo ngiye ngafata ideni noja ugafata ideni kuntuze kwiduka nashaka nukuri ko Imana yewe nubwo byoba bimeze gute, abe nubwo no bafite ubuzima bugoranye, kandi uburyo ni bwinshi bagaburiramo umushitsi cyane, ushobora kutamucumbira ugateka icyayi, ushobora kudateka icyayi ukagura soda cyane, ubwo bwose ni uburyo ugaburiramo umushitsi akabona ko watanze ibyo wari ufite cyane, bidasabye ngo inyama wabandi ngo nimba ndafite inyama ngo simuteke, genda nubwo ufite mbosho uzane mbosho umushirira ico ufite umutekere gusa. Murirengagiza uko iri haruguru iwacu, uzi ko iri iwacu kubera ukuntu umuntu yagiraga umutima mubi. Umugore yakaza, umushyitsi yakaza yinjira, ntimuzi ko iri iwacu umugore yakaza, umushyitsi yakaza aza cyane, bakunda gushika ku mugoroba akaba mukecuru bahinze, agashikaga umuco twashika tugaheza umushyitsi amazi akoga, agategerezaga ibiryo uko ibizo kurya bishika. Umugore w'umutima mubi wenda yasize imboga zikeya, kandi wenda ntaja gusaba wenda ntage, ariko iri iwacu twaranasabana tukabwira ngo kwa mukeba ngo basabane, ariko kubera umugore w'umutima mubi cyakoze n'umugabo n'abagabo bari basigaye ngo babigira. Hariho hamwe numvise ngo yakazambaza ngo ese ngo iki giti ni icyahehe, kuko cyagitumura imyotsi myinshi cyane, ngo ni icyahehe. Ariko abo bantu nabo ni nk'abana bakaba bavuga ngo batoraguye ngo igiti kitumye, ngo nimugikuremo. Kuriya ngo uyivuze ngo gikuremo, ngo ubumubwiye ngo nimumusohore. Niko gogo y'amarenga yitsemura, akazamba yitsemura ngo uyu nyine size, urumva ni terme bari baragizaga yo kuvuga ngo ninjira mwaba mwitsemura cyangwa mujijishe, muvuge ngo umugabo yama avuga ngo iki giti ni kinyabaki, umwana yama yasama ngo nimba ari umuhanga nimba ari imiki, igiti nyine kibaho. Ese igiti cyose cyamenya amakuru uko byagenze? Inka ibiti ni nkaho baramenya amakuru. Wowe bibwibwa ni aba bagore bari baha ukwibona ni kiye kintu, kandi dushingiye ngo ibo baragura ibyo kujya barabisoroma, imyumba nimba ari ibigori barahurisha mu maboko yabo bahinze n'ibiki. None se nk'umugore nk'uwo mugore uba uterwa n'icyo kintu, aba agikuyeho kugira ngo agiterwe n'icyo kintu cy'umutima mubi, afite ibyo kurya atahaha, afite ibintu byose, afite amata yakama ku nka yiwe aho ngaho, ariko akagira uwo mutima mubi. Ni iki cyakaza kibitera cyane? Niko umuntu aba ateye umutima mubi, ko umuntu aba ateye ariko satani umutima mubi uravukana. Gusa ngiye kuntu numva umushitsi ni ikintu cyo kwinigira, habe nubwo ufite dukeya, koresha uburyo bwose wotumuhereza, nurangiza agende nyine batahana amakuru meza yuko rwa rugo rwa mugaburire rutabuze ibiryo. Akutekereza umushitsi akwinjiranye mu nzu ukabura ikintu umuhereza, kandi ari uburyo bwose wocamo kugira ngo umugaburire, yogenda avuga gute? Ni ibintu birakomeye cyane. Abantu baza batanga ubwanza, nyabuna batanga ibiryo, hakabaga n'undi utanga ubwanza atari umutima mubi. Yewe hariho abatanga ubwanza, umugabo agasiga amafaranga aribwo umugabo arimo kwiruka ngo agasiga 1000. Turi Nairobi, abadukurikirana turi Nairobi. Mwumve ko icyo 1000 twatuvugana amafaranga menshi, tuyafatira nko mu idolari 12, niko 10. Umugabo agasiga 1000, yewe ngaho ugenda uhahe, kandi buriya gusiga 1000 bagusiga amafaranga menshi, uhahe wo kwa muhaha ari inyama, abashitsi baje ubagaburira bakajya bakanywa, umuntu akazanywa icyo akeneye. Umugore akamba yirukanka, yashika akamaja kuri mbosho, akaja kuri mbosho ngo cyangwa akaja gusoroma mu murima. Ese gusoroma mu murima nazo ni bibi? Umugore agiye gusoroma mu aba yagiye gusoroma igishoma, ikidoho, igisusa, bagusigiye amafaranga nyine, bakavuga ngo ngaho ugenda uhahega neza nyine n'abantu bagenka neza, nawe ukama ukirukankaga ngo kurakuraho ngize kugavura ngo ushyire mu kinini. Ibyo bintu aba ari byo ku bantu basigirwa amafaranga barangiza bagatanga ubwanza. Ahubwo ishema ry'urugo kugira ngo umushitsi yinjire mu nzu ufite ubushobozi cyane umuzimana, naho kuvuga ngo umushitsi ari mu nzu ugiye kwirukanka kumuhereza imboga zidafatika kandi wari wasigiwe amafaranga. Iyo utanze isonde umugabo wawe yagusigiye amafaranga, kandi ntakikubwiye imbere y'abantu ngo kubera ko wahashye ibi bintu bikeya gutya kandi twasize amafaranga, uwo muntu arakeye, uwo muntu yarangiza amafaranga akayabika ngo karasevinga, akamukubita. Iyo saving ibe ikiranutse imbere y'umuryango. Umushitsi ni umugisha, umuntu udakunda umushitsi ntanakunda umugisha w'urugo rwe. Wafashe ayo mafaranga ngo wagize saving, ngo abandi bari mu kimina, ntacyo yo kumarira, warangiza ukagaburira abantu ubusa. Abe nubwo wageze 100,000 by'idolari, gaburira umushitsi ubanze ureke gusevinga, cyangwa umwime, cyangwa ngo umwime ngo niho usevinga. Urumvaga nenda bari kumushitsi urara batogega ngo iwe yicare, ariko kandi ari umushitsi wawe wabateguje. Hariho nk'umushitsi woza amasaha yo guhaha yarangiye, izo mwariye yobijya udafite ahandi hantu woca. Ariko kuvuga kandi ngo umuntu agusigiye amafaranga nurangiza unanigwe kuzimana umushitsi, Iryo ni ikosa rikomeye cyane. Abantu babasevinga mugafata amafaranga abagabo babasigiye ino jua kari ngo mufashe amafaranga ngo mugiye kuyarya ngo mushyire mu bimina, kandi ga bya bimina numara kuyafata tubwiraga umugabo uti mugabo wanje ga narakugavuye gacagiye, none ga ngaya amafaranga naza nabika kugira ngo nzogure kino kintu, nubwo byari mu nshingano zawe ariko ngiye ariko bakazaja ngo kuyagura muri zaga nango igitenge kigeto siko bazamurijwe abantu baba basegera bazavuga ngo baraje kugura ngo gana ngo amafosi ni fisper nimba ari amaseri ubu nyine hariho n'izindi ngo zaje nimba ngo ari endigo ngo nizo zihenze ngo nimba ari endigo ngo iri mu kwamiyaga gutyo ukavuga ngo bayimenyeho amavuta aho ikamarike ngo kaberwaga ariko kajya nabi ukima n'abashitsi gihenze ku buryo uzotuma uteza umuryango wawe bigatuma mbese utesha agaciro umugabo wawe ideni kugira ngo aguregana. Numvise nanjye ngo hari umugore afashe irenti aje kuyigura igitenge. Ubutaha twakoze ku bagore kandi bapfuye gana ngo umugabo abwira umugabo ngo aguregana ngo ahubwo ngo aho kuvuga ngo areke kwambaragana ngo ahubwo afate mukopo. Mwibaze roni yo amafaranga yo kubyara ngo umugabo amugurire gana, umugabo wogira gute aragiye aguze gana. Umugabo nawe wayiguze sinzi ikibazo bafite hari igihe umusaraba uzi kuza ikabidi uwikorera. Oya yose umusaraba kwikorera tuzi ufite ubushobozi ambika umugore wawe ni byiza pe, ariko kandi sinyuko amavuga ngo umugabo ngo naje gufata ideni nimba bimubwiye nawe ngo yamagenda abikore. Ese wambaye igitenge cya hano muri quartier hano ubwo ugapfa kubona ko baragicuruza ukakigura ukagishyiraho modeli nziza, warangiza undi nawe agasohoragana ifite ideni nawe ufite icyawe cy'igihumbi, we yafashe icya 7 cy'ideni azi ngo ku kwezi wenda ku kwezi ntiyishyuye azi ngo ya mafaranga karabyara nimba ari 2000 cyangwa nimba ari 500, akavuga ngo ku kwezi azama amafaranga azava 1500 yo kwishyura kino gitenge, kandi si ukuvuga ngo ni ukuvuga ngo yishyura inyungu y'500 usubire wishyure na bya 7000 by'abandi, nawe wambaye igitenge cy'igihumbi ariko kiguhesheje amahoro kandi muraberewe, kandi nimusohoka gutya wamuberwa mbere ya wawe ndi wambaye gana. Uwo mugore ni iyihe nama mwomuhereza wawe ugwaniragana ngo agana ngo yambare siteri ngo ideni mukopo ngo umugabo aje mu madeni nawe wambare ikigihumbi, ni iyihe nama mwobahereza abagore bafite ibyo bintu byose? Uko umuntu w'umugore utekereza izo mugani w'akanyomza ngo ndabagira inama ngo narababyaye, uwo mugore abasanzwe ari gito habe nubwo mugira inama gute ntaco yohinduka agende iurimwengu itamufunza ahubwo twabwira umugabo w'inama azamureka arebe icyo azokora. Abagabo bareka abagore kubambika oya ufite ubushobozi mwambika ariko kandi udafite ubushobozi kuri bazavuga ngo genda uko imbaraga zawe zingana, bagenda uko umufuko wangana. Umufuko nimba urenze yagana bayigure, nimba ugeze kuri igigura ngo idolari 300 siteri siyo nkuru niyo nkuru, hari iyindi sinzi tubaze bayita ngo ni gute, hari iyindi birahari ubu nyine ga Dubai iri mu kumena cyane, noneho azayigure namba adafite ubushobozi ni ukuri ko Imana nagenda azagura agashora ka 500 ayidodeshe yambare neza. Abagabo bazabihorera kabe n'uwo mugabo umugore ufite iyo tabiya kandi abona umugabo adafite ubushobozi azamwihorera. Abantu baraba babumva abantu baheza abagabo agahutihuti, abagabo baca mbese abagore bagenda bagatanga ubwanzu, mureke gutanga ubwanzu. Abagore bagenda bakarakara, mureke kurakara yemwe ubwanza ari cyano. Numvise ndutira havuga ko yagiye ku kinyamakuru cura mama ngo umugore w'imurenge aravuga ngo umugore ngo urugo muzinjiramo bakavuga ngo nta byo kurya ngo nta mboga, ngo uwo mugore azaba akeneye kwimana kuko hano byaroroshe wowe kwama wari kukamusingira amagi hano ku iduka ukamutekera umuntu. Abagore mureke gutanga ubwanza, mureke gutanga ubwanza. Abanyakenya barabyoroheje bazateka ibishyimbo ku muhanda bakagera amagi n'amagi kuriya niko imboga ziba zisa n'izihiye. Mureke gutanga ubwanza, abantu muza mwita ku bashyitsi mubagaburire, abandi mureke kurakara yeme. Umugore kuriya niwe nyir'urugo, muza museka mu rugo mwakira abashitsi mubereke ibyishimo nubwo utomugaburira ariko wamweretse ibi mbese akanezerwa. Biza bimufasha. Rero turarangije, ndabashimiye, mwagize neza kutwitaba. Turashimira na kameramene wacu ndetse uhagaze ku buhanga bw'izuba utari kugaragara. Imana imuhe umugisha kuko yagize neza kutwihanganira, twafashe umwanya muremure, ariko Imana imuhe umugisha. Rero bavandi, ndabasaba abatarakora subscribe ku macana yaba bavandimwe, kuri Frank and Makire, ku Ijwi ry'Urangurura, muhakore kugira ngo mubazamure. Murakoze, Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.